ibiyobyabwenge dusanga Sadek ariyo yakubiseho 23 ayo 23 gasubira inyuma. Icyo kimwe arabyuka cyahungiye muri Uganda, ikindi gihungira mu Rwanda. Icyahungiye mu Rwanda cyajyanwe mu kigo cya gisirikare cy'Ingoma, urakizi cyakahuye cyo twese turakizi, n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda abigarukaho, niho abayi bagize 23 bagiye. Ariko icyo gihe mbere yaho Rurankunda we yari yamaze guhungira mu Rwanda yaje, kuko kuva icyo gihe Nkunda yahungira mu Rwanda ntabwo yigeze yongera gusubira mu mashyamba ya Kongo. Ariko Nkunda yahunze ari umukongomani, ntabwo Nkunda yahunze ari umunyarwanda. Nubwo na bamwe magize 23 bafashije igisirikare cy'Inkotanyi kubohora kino gihugu, instance nyinshi twatanga ntizagira umubare. Nahera no kuri General Sultan Emmanuel Makenga yarwanye mu gisirikare cy'Inkotanyi mu rugamba rwo kubohora igihugu, anahava afite ipeti rikomeye cyane. Ariko ntabwo Makenga yarwanaga nk'umunyarwanda. Bertinage yabo ni iyihe? Iri hehe mu gihe ubutegetsi butemera kwiba? Niba ntayiboneka rero bararwana kugira ngo uzaboneke. Hacyo mbona rero mu biganiro bya Rwanda byabaye inshuro nyinshi, ibiganiro bya Nairobi byarabaye bivaho. Jo Lorenzo aje ari umuhuza wa kangahe muri ibi biganiro? William Ruto yarabaye. Patrice Lumumba yaharanira uburenganzira n'ubusugire bw'abakongomani, kwishyura ukizana kwabo, byagenze bite? Nelson Mandela Madiba muri Afurika y'Epfo yarwanyije apartheid, witwa Stephen Bantu Biko muri Afurika y'Epfo nawe yari muri uwo mujyi wo kurwanya apartheid, Thomas Sankara muri Burkina Faso yari muri uwo mujyi wo kugira ngo abanyafurika bose bishyire bizane. Thomas Sankara ajya ku rwego rwo ngo Afurika ntabwo izigera yishyura amadeni y'abanyaburayi. Thomas Sankara byagenze bite? Yaje guhitamwa niyo ari inshuti y'amagara Blaise Compaoré, wanayoboye igihugu cya Burkina Faso. Nawe si ibyo gusa, dufate Prince Louis Rwagasore. Twongeye kubasuhuza mwebwe mudukurikira kuri Muda Harris. Aka kanya ndi kumwe na Star Tuyishimire. Tubaye ikaze mwese, tugiye kuganira ku buryo intumwa z'u Rwanda n'iza RDC zagize ibindi zumvikanaho mu biganiro byarimo bibera i Rwanda. Anastase, tugwaye ikaze. Urakoze cyane Biko. Ndashimiye cyane kuba umpaye ikaze no kuba nizikeza ko n'ikiganiro kiri buze kuza kuba ikiganiro cyiza kiri buze kuza kunyura abadukurikiye muri rusange. Yes Anastase, dutekereza ko wari umaze iminsi ukurikirana mu byihishe inyuma y'imirwano ya M23 n'ingabo za RDC. Twashakaga ugire bimwe cyangwa mu byo wagiye ubona, ibyo wakoze ubushakashatsi hagati y'imirwano ya RDC n'ingabo za M23. Imirwano yo hagati y'ingabo za leta FARDC ndetse n'abambari bayo basanzwe bafatanya nayo, harimo SADC nk'igisirikare cy'Afurika y'Amajyepfo, cyangwa se bundi SADC n'umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Amajyepfo. Ariko noneho ibihugu byanasinye amasezerano yo gutabarana ku buryo igihugu kinyamuryango iyo kiramutse gitewe, hanyuma bya bihugu byose bishobora kwihuriza hamwe bikajya gutabara. Ariko ntabwo tubona ibihugu byose binyamuryango biri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Twabonye Afurika y'Epfo, tubona Mali, nako tubona Malawi, tubona ndetse yewe na Tanzania. Nibyo bihugu biri muri SADC biri muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku kijyanye n'imirwano rero y'umutwa M23 ndetse n'abambari ba guverinoma ya Kongo, ntabwo natungurwa no kumva yuko ahubwo n'imirwano yanabaye cyangwa se impande zombi zongeye kurwana no gukozanyaho, mu gihe n'ubundi hari hasabweho ko hajyaho ibiganiro, hari hasabweho ko hajya igihe cy'agahenge. Ntekereza ko barwanye cyangwa se imirwano yatangiye n'intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo zose ziri i Rwanda muri Angola. Urabizi ko Joao Lourenço nka perezida wa Angola niwe muhuza wa Repubulika, ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo birumvikana n'intumwa z'u Rwanda zariyo. Kandi nabwo n'ubundi hari haciye iminsi nabwo intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo bahuriye i Rwanda muri Angola, nabwo mu biganiro bigamije kugarura amahoro n'umutekano n'ituze mu burasirazuba bwa Kongo.
impande zombi ntabwo zigeze na rimwe zubahiriza rero ayo masezerano y'agahenge, cyangwa se ako gahenge kari kashyizwe n'ubwo hatigeze watangazwa ngo n'agahenge kagomba kumara iminsi iyi. Kuko nabwo ndabyibuka ubwo intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo byari Rwanda muri Angola hari mu mezi ashize, nako sinakera ahubwo ubanza ari no mu kwezi gushize mbere y'uko ibiganiro byo muri uku kwezi byongera kuba hagati intumwa z'u Rwanda n'iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nabwo impande zombi ze u Rwanda rwemeranijwe ko hagomba kuba hagahenge na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byanateye no kwibaza benshi bibaza batese u Rwanda ko inshuro nyinshi rwahakanye ko rutari muri Kongo, kubera iki rwemeye yuko hajyaho agahenge cyangwa se rwasinya amasezerano y'agahenge na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese u Rwanda koko rwaba rukorana na M23 cyangwa se u Rwanda rwaba rwohereza ingabo mu burasirazuba bwa Kongo? Iyo yari question mark abantu benshi bakomeje kwibaza, ariko ntekereza yuko cyanasobanutse cyangwa se n'utaragisobanukiye nda twakivugaho gatoya mbere yuko ninjira in deep mu mirwano y'impande zombi bwo ndabara M23 na Alliance Fleuve Congo birumvikana n'ihuro ryayo riyobowe na Colonel Nanga, nubwo ari mu bafatiwe igihano cy'urupfu na leta ya Congo na makenga n'abandi benshi na Lieutenant Colonel Wiringoma. U Rwanda inshuro nyinshi rwagiye rutangaza impamvu rujya ku butaka mu butaka bwa Congo cyangwa se ku butaka bwa Congo. Ibyo tubisanga mu ntambara ya mbere ya Kongo n'intambara ya kabiri ya Kongo. Intambara ya mbere ya Kongo yatumye Marshal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga hunga igihugu aza no kugushyanga, hajyaho Joseph Kabila, Laurent Désiré Kabila se wa Joseph Kabila. Hanyuma rero Laurent Désiré Kabila yavuyeho nawe ku butegetsi biciye mu ntambara ya kabiri ya Kongo. Ku bantu babyibuka icyo gihe intambara ya kabiri ya Kongo nabwo yari ihuriyemo n'ingabo z'u Rwanda n'iza Uganda. Nigeze no kubigarukaho no mu kiganiro nigeze gukora ahantu hamwe, habaye uko icyo gihe haremwa umutwe wiswe RCD Goma. RCD Goma wari ugizwe n'abo mu bwoko bw'abatutsi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko baharaniraga uburenganzira n'ubusugire bwabo. Ibyo rero uwo mutwe wa RCD Goma waremwe n'ubundi bigizwemo uruhare n'ingabo z'u Rwanda n'ingabo za Uganda, ntabwo ari ibintu duca ku ruhande cyane. Kuko n'icyatumaga u Rwanda rujya muri Congo hariya nuko hari umutwe wa FDLR wasize ukoze genocide yakora abatutsi mu Rwanda yahitanye abasaga miliyoni, ariko nabwo ugikomeje n'ubundi kwidegembya mu mashyamba ya Kongo hawe ndaro habwa ubuturo buri kimwe cyose n'ubuyobozi bwa Kongo. Ari nabyo byatumye hafi izo ntambara zose ziba zishingiye kuri umutwe abantu batibuka neza Operation Kitona. Barayibuka cyane Operation Kitona uko yagenze, baribuka Operation Kisangani cyangwa se Kisangani Bato, barabyibuka uko byagenze icyo gihe Kisangani Bato nubwo habayemo kudahuza kw'ingabo z'u Rwanda n'iza Uganda zigakozanyaho, ariko nabyo bivuga yuko ingabo za Uganda buri ngo zahababariye cyane Kisangani. Hari n'urwibutso rw'amateka cyane niko abahazi bajya bavuga cyangwa se n'amateka y'ibyanditswe niko avugwa, ariko sinshaka kwinjira muri izo operation zombi. Ariko byose bihuriye kuki? Bihuriye ku kuba ingabo z'u Rwanda nyine zari ku butaka bwa Kongo, ariko ntizari nayo zonyine. Kuko intambara burya ya kabiri ya Kongo yahuriwemo hafi n'ibihugu icyenda bikomeye, zari zo zangwara ziri muri Sadeke, zari zo za Malawi ziri muri Sadeke, zari za Namibia, zari za Malawi, byose byari bihugu bikomakomeye, byose byari muri Sadeke, byari biri hari, ariko bimwe byarwanaga ku ruhande rwa Kongo. Mu gihe ibyo bihugu bimwe na bimwe mvuze byo muri Sadeke mu ntambara ya mbere ya Kongo byarwanaga n'ubundi ku ruhande rw'u Rwanda na Uganda n'igihugu cy'u Burundi nacyo cyari aho ngaho, sibyo? Ibyo bihugu byombi byose byari ibihugu navuga ngo byose byihurije hamwe mu cyatumaga n'ubundi abitwa ko ari abo mu bwoko bw'abanyamurenge bagomba kugira uburenganzira bwo bakitwa bakongomana, nyine ntibakomeze kwamburwa uburenganzira no kwicwa bya hato na hato ngo nuko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Ibi byose rero impamvu zose zituruka ku ikatwa ry'imipaka. Sinzi niba mwibuka inama yabaye ya Conference de Berlin yo mu 1889. Niba ndi mubyibuka neza hari icyo gihe imipaka uburyo yakase twese turabizi. Ntabwo uyu munsi u Rwanda rwa kabiri rubazwa impamvu a Rwanda fone bari hari bavuga ikinyarwanda abari ku butaka bwa, kuko ntabwo u Rwanda rwabajyanye. Nibice byinshi yeba narimo byari ibice by'u Rwanda kuva na kera, ariko abakase imipaka nuko byagenze. Intandaro y'imirwano ya M23 n'igisirikare cya Kongo cyangwa se n'abambari bayo ifite imizi ikomeye cyane, binagoranye ko uyu munsi zanakemuka mu gihe ubutegetsi bw'ikinshasa butumva impamvu M23 irimo kurwana. Ndabisobanura mu buryo bubiri. Impamvu ya mbere, Mobutu kuva abo mu bwoko bw'abanyamurenge bahunga, niba warasomye amateka menshi cyane ubundi bavuga ngo ubwoko bw'abanyamurenge bwinshi cyane buri hara muri Congo.
bakoze generalize ibihugu by'u Rwanda nk'u Burundi ndetse na Tanzania, ariko barebye ni kwa mateka bivuga basanga Tanzania ngo nta munyamurenge bavuye ngo naho umuntu wo mu bwoko bw'abatutsi ngo ba Tanzania, ni kwa mateka bivuga. So babona ko abitwa ko ari abanyamurenge benshi bari hariya, benshi ngo nabavuye muri ibi bice bya Rusizi na za Nyamasheke bakajya bambuka bageza Bukavu, kavuga yuko cyane ari yo nkomoko y'abanyamurenge ibyo bice byombi. Bahunga hafi mu gihumbi kimwe na magana gutyo mu gihumbi kimwe na za 1900 abanyamurenge bahunga. Bamwe turanibuka yuko banahunze no mu myaka ya vuba cyane muri za 59 kubera ibibazo byari mu Rwanda byo kubavuga ngo aba ntabwo ari abanyarwanda, basaba abanyagihugu bamwe bagatangira kumeneshwa mu gihugu bagahunga igihugu nyine bakiza amagara yabo. Bamwe bagiye muri Congo icyo gihe wari Mobutu Sese Seko ku gwendo wa Zabanga abahubwiye n'igihugu. Bamwe batangira no kujya mu myanya ikomeye y'ubuyobozi, abandi bajya mu myanya ikomeye y'igisirikare, abandi baba bacuruzi. Icyo gihe umunyamurenge navuga yuko wari wahungiye hariya n'abagiye mbere kubwikatwa ry'imipaka bose bari babanye neza kandi bose ari abakongomani. Haza kubaho rero intambara shikarama, abantu twese turayumva. Shikarama yari umuntu ukomeye cyane, byaba andi mateka cyane yo kwigarukaho, buri abagize uruhare cyane mu kuyirwana baharanira uburenganzira n'ubusugire bwabo. Mobutu rero kubera ko yari inshuti ikomeye cyane na perezida w'u Rwanda icyo gihe Juvenal Habyarimana, bari n'inshuti cyane banagenderana. Uribuka Mobutu yajyaga aza mu Rwanda bakamuririmbira indirimbo bati kaze neza iwacu mu Rwanda, yewe Mobutu umwami wa Zaire, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mobutu rero Habyarimana akamushyiramo politiki avuga ngo bariya abantu ni abagome muzabice kuko ntabwo musa, ntabwo mureshya. Yari politiki y'urwango yari yarimiswe cyane mu Rwanda bwo kuvuga ngo abanyarwanda ntibasa ngo ntabwo bareshya ngo ntabwo bavinde imwe. So byari ibintu byinshi cyane bagenderagaho. Mobutu rero nawe yaragiye bamwe mu bo yahaye ubwenegihugu gatangira kububaka, batangira kwitwa ko ari abanyamahanga, nyamara bari barashakiye hariya, barabyaye imitungo yabo, amatungo byose baratwaye, nta na kimwe badafite hariya. Icyo gihe rero witwaga ko ari umwoko bw'abatutsi yatangiye kugira ibibazo bikomeye cyane, biri no mu byatumye rero ingabo z'u Rwanda zijya mu ntambara ya mbere ya Congo, nyuma yaho zari zimaze guhagarika jenoside yakorerwaga abatutsi mu 1994. Ubundi bamwe babyita yuko yaba intambara ya mbere ya Kongo n'iya kabiri ya Kongo ubundi ngo ari intambara ya gatatu y'isi cyangwa se ngo intambara ya Afurika yose, kuko yari ihuriyemo nyine ibihugu byinshi bitandukanye byo ku mugabane wa Afurika. Impamvu rero yivuka rya RCD Goma, ari nayo ndi kuvuga RCD Goma, yaje kubyara RCD Goma niba ndimo nibuka neza yaje kubyara CNDP. CNDP yari ya Rurankunda. Yego, CNDP yari ya Rurankunda. Hanyuma CNDP CNDP yaje kuvaho, ko CNDP yavutse gutyo muri za 2003-2005 hafi aho ngaho, ari Rurankunda n'ubundi wawitangije nk'umuyobozi wa mukuru. Nyuma yaho rero iyo CNDP yaje kuza kuvaho, tubona uyu munsi ikitwa Muvoma M23. Ubwo ndabicamo nihuta cyane, tuzi cyane uyu Bosco Ntaganda bakundaga kwita Determinator, ubu yakatiwe imyaka 30 n'urukiko rw'umpuzamahanga mpanabyaha rwirahi mu Buholandi. Yahamijwe ibyaha 30 birimo ibyo gushyira abana mu ntambara, ibyaha by'intambara n'ibindi byose no gufata ku ngufu. Hanyuma iza gucikamwe ibice rero, yaje gucikamwe ibice. Haba igice kimwe kijya ku ruhande rwa Jean Marie Runiga, ikindi kijya kuri Sultan Emmanuel Makenga general uyu munsi. Igice cya Runiga kimwe ari nacyo cyaje kuzisa n'ikimuvo kigaruka kuri Sultan Makenga. Urabyibuka 2012-2023 M23 irarwana igera ku rwego rwo gufata umujyi wa Goma, kandi izo ngabo za SADC zari zihari, izo ngabo za MONUSCO zari zihari. M23 kijya kwibaza ngo imbaraga zikuye zo gufata umujyi wa Goma uyu munsi wa none ikaba itarakongera gufata umujyi wa Goma. Wari umutwe uzi icyo urwanira, kandi wari n'umutwe ufite ingufu cyane, kuko binavugwa yuko M23 icyo gihe yari ifite imodoka zihuta cyane zigenda kilometero 500 mu isaha.
ayikoti ko hari umunyamakuru w'umunyarwanda no yigeze kujya gukora inkuru nayo simuvuze ariko arahari. Hanyuma haza kuza Sadek ko ndibuka ko icyo gihe nabwo habaye ibiganiro byo kugarura amahoro i Rwanda muri Angola. Icyo gihe ndibuka ko na President Kagame yavuganaga n'abantu bo muri M23 kubera ko abakuru b'ibihugu bagize yese bari basabwe kuvugisha M23 ngo ibe yava muri ibyo bicafashe isubira inyuma cyangwa sinarambika intwaro hasi. Barabikoze ntabwo byatinze M23 ashyize intwaro hasi nubwo Sadek yaje kavuga ngo yakubise umwanzi ngo yivunye M23. Ariko koko muri kiragiye dushyize mu nyurabwenge dusanga Sadek ariyo yakubise M23 gasubira inyuma. Ije kimwe rabyuka cyahungiye muri Uganda kindi gihungira mu Rwanda. Icyahungiye mu Rwanda cyajyanwe mu kigo cya gisirikare cy'Ingoma urakizi. Cyakahuye cyo twese turakizi. N'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda abigarukaho. Niho abagi bagize M23 bagiye. Ariko icyo giye mbere yaho Rurankunda we yari yamaze guhungira mu Rwanda yaje. Kuko kuva icyo giye Nkunda yahungira mu Rwanda ntabwo yigeze yongera gusubira mu mashyamba ya Kongo. Ariko Nkunda yahunze ari umukongomani ntabwo Nkunda yahunze ari umunyarwanda. Nubwo na bamwe mugize M23 bafashije igisirikare cy'inkotanyi kubohora kino gihugu. Instance nyinshi twatanga ntizagira umubare. Nahera no kuri General Sultan Emmanuel Makenga yarwanye mu gisirikare cy'inkotanyi mu rugamba rwo kubohora igihugu anahava afite ipeti rikomeye cyane. Ariko ntabwo Makenga yarwanaga nk'umunyarwanda, yarwanaga nk'umukongomani. Ahubwo nkuko nyine inshuti z'u Rwanda zose zari zemeje kwifatanya n'inkotanyi ngo zize zibohore u Rwanda n'abanyarwanda barimo baricwa bazira uko bavutse. Nyuma y'imyaka itari mikeya M23/2022 yongera kubura imirwano. Ariko kenshi bikavugwa yuko ishotorwa n'ingabo za leta. Mu gihe ingabo za leta nazo zivuga yuko M23 ari iba yabashotoye. Habamo kwitana abamwana ku mpande zombi. Gusa n'inshuro imwe leta ya Kongo yigeze kwemera yuko yarashe kuri M23. Iyo mpamvu uyu muzi ibibazo byose ubwo nagerageje guca mu nshamake kuko sinabivuga byose ngo birangire. Bwakwira bugacya abakongomani amateka yabo bayazi kundusha. Nge ndi umunyarwanda sindi umukongomani. Ariko ntabwo ntegetswe kutamenya amateka y'abakongomani. Buri umuturanyi wawe atameze neza nawe utameze neza. Ntiwambwira yuko umeze neza unyura ku muturanyi wawe ntumubwire ngo mwaramutse ntumubwire ngo mwiriwe. Biza gukubitana nuko rero kubura imirwano kwa M23 ingabo z'u Burundi zita zibyinjiramo. Ingabo z'u Burundi zibyinjiramo bijyanye n'uko hari amasezerano leta y'u Burundi yari yasinyanye na Kisekedi ajyanye no kurwanya umutwe wa Red Tabara mu kiswe amasezerano yiswe Tafoka niba ndimo mbyibuka neza. Ariko nyuma byaje guhinduka ingabo z'u Burundi zizanwa muri Kivu y'Amajyaruguru ari naho hari intambara y'umunsi wa none. Zajyanywe zibwirwa yuko zigiye kurwanya umwanzi witwa M23 ariko bamara gutsinda umwanzi witwa M23 bakazabwirwa undi mwanzi barwanya nta wundi utari u Rwanda. Nkuko bavuga yuko igisagara cy'u Rwanda aricyo kiri muri Kongo. Ntakiza kubyibuka mu minsi ishize leta ya Kongo yavuze yuko ngo RDF igisagara cy'u Rwanda ngo cyajagaraje system y'indege za Kongo. Ikibaza RDF kontorora system y'indege za Kongo iri Kigali cyangwa se ukibaza niba RDF yarabikoze koko nubwo ntari umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda. Ese ubwo Kongo yirarinzwe nindi chapitre. Ingabo z'u Burundi sizo gusa uribuka haje n'ingabo z'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba aircraft zazikuriwe na Jeff Nyaga yari umunyakenya. Jeff Nyaga yavuye muri Kongo gute yendaga kwicana na Kisekedi hambwa ati mwebwe kuki mutarimo murarasa izinyeshyamba no wasiga bita mabandi umutwe witera bwoba batariko twebwe ntabwo ari operation yatuzanye. Operation yatuzanye kwari uko twebwe tuzo tugafata amatwara M23 yari yafashe kandi koko niko byagenze barayafashe. Aho bagende M23 ati mudusubize ibyacu ni nako byagenze. Aircraft imaze kugenda haza Sadek irimo ingabo za Afrika y'Epfo bafite kimwe mu gisirikare gikomeye cyane kirwanira mu kire cya Parokwani. Haje ingabo za Marawi zimwe mu zikomeye cyane.
haza ingabo za Tanzania zimwe muzikomeye cyane muri aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Ariko se kuki Tanzania itigeze yohereza ingabo igihe ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ya CARF zajyaga muri Congo? Tanzania yarabyanze ariko izibukira kuyohereza muri SADC. Nikikwereka ko n'imiryango ibiri turimo, ibihugu byombi birimo, u Rwanda ruri muri ese ariko Congo iri muri ese none ikaba byongeye no muri SADC iriyo hariya. Tanzania yafashe EAC nk'akaryango karaho ahubwo ifata SADC nk'umuryango ukomeye. Sinzi niba ariko SADC wenda irimo ibihugu byinshi binakomakomeye, ibyinshi usanga n'ibihugu by'ibikire cyane, bimwe binafite amapetoroli, izo zangura ziraho ngaho za South Africa n'ibihugu bikomeye cyane. Afurika y'Epfo zikundusha, ntabwo ndi buze kuza kuyibara kurenza uko waza kuyibara. Ibyo birarangira, ayo masezerano y'agahenge rero yasinywe, nibyo natanye navugaho ntiyubahirijwe, habaho kurasana. Ariko muri ayo masezerano y'agahenge y'u Rwanda na Congo y'Umuventura yavuze ngo twebwe turubaha iby'uko mwasinyanye amasezerano y'agahenge, ariko nanone ntabwo twakwizera leta ya Kinshasa. Kandi kuko ntibyatinze, nyuma y'iminsi mike cyane twumva ngo habaye imibundano hati hagati ya M23 n'igisirikare cya leta ya Congo. Ibyo nyuma yaho bivaho, bamwe bari barahunze bagaruka mu materitwari mu 23 yafashe nta kibazo rwose, baratuza. M23 ubone ko n'abaturage nyine babishimiye kwakira umutwa M23 babyishimiye cyane. Ibyo byararangiye. Ejo bundi nibwo hongeye kuvuga ngo habaye imirwano hagati ya M23 n'igisirikare cya leta ya Congo, mu gihe intumwa z'u Rwanda n'iza Congo zari mu biganiro i Rwanda, yewe n'abagize AFC ihuru Alliance Fleuve Congo rya Colonel Nanga n'abandi bafatanije nabo bari batumiwe bari Rwanda kugira ngo amahoro n'umutekano agaruke. Ibaza impamvu uburyo rero M23 ushobora kuba yararenze kuri ibyo, cyangwa leta ya Congo ikaba yararenze kuri ibyo hakongera kubaho ku Rwanda. Ese ikibazo n'u Rwanda? Wabyibaza. Ejo hundi umukuru w'igihugu yaravuze ngo wowe uvuga ko ingabo z'u Rwanda zijya muri Congo amanywa zigataha nijoro izindi zikararayo, banza umenye impamvu ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo. Numara kumenya impamvu ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo, ukemure icyo kibazo gituma zijyayo, urebe kuzongera kuzibona. Cyangwa se garagaza ibimenyetso k'ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo. Raporo nshya zagiye zitangwa ngo hafotowe ingabo z'u Rwanda, ngo hagaragaye amafoto yafashwe na satellite. Ariko Congo yari yafata umusirikare w'u Rwanda avuga iti byibura dore n'umurambo w'umusirikare w'u Rwanda wapfiriye ku rugamba. Niki gihamya kigaragaza ko RDF iri ku butaka bwa Congo? U Rwanda rwajya muri Congo mu gihe Congo yakomeje kurushotora. Amategeko mpuzamahanga y'intambara avuga iki? Amategeko mpuzamahanga yigenga intambara avuga ko mu gihe igihugu kiramutse gitewe gifite ububasha n'uburenganzira bwo kwitabara. Mu minsi ishize Tshisekedi urabyibuka yatangaje ko agomba kurasa Kigali yibera i Kinshasa hari imbere y'amatora, avuga ati nanamuka atsinze amatora inteko ikabyemeza zarasa Kigali. Nyuma aravuga ati oya, ati byo kurasa Kigali nabihinduye, ntabwo ari ibintu byanjye, ntabwo muri kamere yanjye intambara ibamo. Ejo bundi ari mu gihugu cy'Ububiligi nabwo yongeye kwiko mu Rwanda, avuga ko u Rwanda rwohereza ingabo hara kugira ngo ruzijye kwiba amabuye y'agaciro, ndetse n'abafatanye ba M23 bakizamo igihugu cya Uganda. Umusi yavuze yuko hari ingabo za Uganda zagiye hariya, hari ibifarango by'ingabo za Uganda biri hariya, noneho baravuga ngo drone y'intambara ya Uganda yaguye i Kinshasa. Kandi kuko yego nibyo yarahaguye, ariko ntabwo tuzi neza koko niba yarahaguye igiye mu ntambara, ntabyo tuzi, cyangwa se hari abasirikare yari ijyanye. Impamvu muzi z'ibibazo zituma M23 irwana nizo zizatuma ikomeza kurwana umuhenerezo kugeza igihe amahoro aboneke, kuko inzira ya diplomasi yarananiranye. Inzira y'intambara rero ni ishobora gushoboka kubera ko leta ya Congo igihe cyose urivuga yuko itakwicarana n'amabandi ariyo M23, kandi mu by'ukuri ni abakongomani bayo, ni abaturage bayo. Twabonye abasirikare benshi ba Congo bava mu gisirikare cya Congo bakihuzana M23. Aba wazerendo bamwe na bamwe nuko byagenze. Ingabo z'Abarundi zimwe zafashwe mateko, iza Afurika y'Epfo zafashwe mateko, nazo ubwazo ni Congo ko zose. Ibyo ni ibintu abantu tubona. Uribuka mu minsi yashize tekereza nko kuba igihugu nk'umusirikare
umaze nk'imyaka 10 cyangwa 20 mu gisirikare cy'igihugu sinuko kubyumva uyu munsi nibwo babonye kuri umututsi bakaguteza abaturage bakagukubita amabuye mpaka bakwishe ubwo bupfuye neza reka mbivuge ni bamwe tukabona barimo kubashyira ku rutara babakubise babanogeje handi wabayinoje ariko cyafite akuka kanyuma bakagushyira ku rutara bakagucanira ugashya inyama zawe bagatangira kuzirisha imigati ni ibintu byatwabonye byagaragaye cyangwa se bakakwambika ikijerekani bamaze guca indiba kimo kijojo bari umuriro bakakikwambika cyangwa bakagutwikisha essence uri umusirikare w'igihugu hariya igihugu nk'icyo kikirangwa amamoko amacakubiri uyakomokaha uyu nguyu akomokaha uyavugura ururimi uyu nguyu ni muremure uyarananutse kizarindwa nande yarigenge nicara nkibaza mvuze Kongo yose niba bakiza ku M23 araho mu bwoko bw'abatutsi ngo ari abatutsi b'abanyarwanda nkibaza Kongo ituwe n'abahutu gusa nibyo gyewe njya nibaza kuko umuntu wese yabyibaza umusirikare w'igihugu amaze imyaka 2030 ukamujonjora mu bandi ngo uyu ni umututsi wo mu Rwanda sinzi niba uri kumva uburemere bw'ibyo bintu ndi kukumva cyane Anastase bura genocide yakora abatutsi mu Rwanda ijya kuba muri 94 ntabwo ari ibintu byaje gutyo gusa yari yarateguwe n'ubuyobozi inatizwa umurindi inaterwa imbaraga n'ubuyobozi ariko mpamya ko iki gihugu cy'u Rwanda iyo kiza kuba gifite abayobozi bazima bashyira mu kuri bameze nka gata uwiringiye Imana ntabwo u Rwanda ruba rwarabayemo genocide ntibiba byarashobotse ariko igihugu cy'u Rwanda cyagize abayobozi babi kuva muri za 74 na gatatu habyara Imana ajya ku butegetsi yewe na mbere yaho kayibanda kuko nawe niko byari bimeze unahereye muri za 59 ingoma ya cyami ijya kuvaho niko byari bimeze ntabwo u Rwanda ruba rwarageze aho rugeraho ngaho rukenda kuzima ariko abanyarwanda nibo bagize uruhare mu guhagarika iyo genocide ibihugu by'amahanga byose birebera izo ngabo zitwa ko ari z'amahanga z'abafaransa zari zihari iz'abanyakanada zari zihari izabirwiza uyu munsi kubera icyo u Rwanda rubwa ruti Romeo Dallaire ntazibagirana mu mitwe y'abanyarwanda nuko hari ibikorwa by'indashyikirwa yakoze akabwira abantu bo muri UN ko mu Rwanda ari kuba genocide ariko bakanga bakamwima amatwi kandi mu Rwanda hakaba genocide none bijye kuba muri Kongo ubwo ni biki ni iki gitegerezwa kuba muri Kongo kitari genocide ishobora gukorerwa abantu bitsinda rimwe cyangwa ubwoko bumwe hagamijwe kurimbura ubwo bwoko ariko ntabwo kiseke dabyumva yewe n'ababanjirije Tshisekedi kuva kuri Mobutu kugera kuri Tshisekedi uyu munsi bose niko bimeze Patrice Lumumba ajya kwicwa byari bimeze bite yaranuye ubwigenge bwa Kongo byagenze bite Patrice Lumumba ajya kwicwa zimwe mu ngabo za Irlande y'amajyaruguru zari hari azaramwivuganye Patrice Lumumba yaharaniraga uburenganzira n'ubusugire bw'abakongomani kwishyura ukizana kwabo byagenze bite Nelson Mandela Madiba muri Afrika y'Epfo yarwanyije apartheid witwa Stephen Bantu Biko muri Afrika y'Epfo nawe yari muri uwo mujyo kurwanya apartheid Thomas Sankara muri Burkina Faso yari muri uwo mujyo kugira ngo abanyafurika bose bishyire bizane Thomas Sankara ajya ku rwego rwo ngo Afrika ntabwo izigera yishyura amadeni y'abanyaburayi Thomas Sankara byagenze bite yaje guhitamwa ni yari inshuti y'amagara Blaise Compaoré wanayoboye igihugu cya Burkina Faso nawe si ibyo gusa dufate Prince Louis Rwagasore hano hakurya Bujumbura ubwo ndatanga ingero nyinshi hano mu bihugu byo muri Afurika Rwagasore byagenze bite baramwivuganye si nawe gusa dufate urugero Kambarage Nyerere hano muri Tanzania ntutazi uruhare rwa Kambarage Nyerere ariko ntabwo yahwemye kurwara intambara nyinshi n'ibihugu byabagashaka buhake saho gusa twafata urugero rwa Bankwa Menkrumé
abo bose ni abantu bagiye baharanira ubusugire bw'ihugu byabo. Twafata abantu nka ba Che Guevara, ni abantu bagiye baharanira ubusugire bw'ihugu byabo, bapfuye bate? Dufata urugero rwa hafi ruheruka, Colonel Muammar Gaddafi. Byagenze bite? Yashakaga yuko Afurika igira ifaranga rimwe, yashakaga yuko Afurika iba igihugu kimwe ikagira igisirikare kimwe, yashakaga yuko Afurika igira banki yayo imwe. Ubari he Colonel Gaddafi? Imyaka irenga 10 na irashize Gaddafi agandaguwe, yishwe n'akana k'agasore kari mu myaka nka 22-23, kakiri gatoya cyane. Abanyaribiya bari babayeho neza? Ibyo byose y'abanyarwanda cyangwa se abantu tubifashe tukabishyira ku munzani totali, uhita wiha igisubizo. Ntabwo rero ibiri kuba muri Congo byantungura, kuko ni ibintu byabaye imyaka myinshi ubutegetsi bwarinangiye. Naho ibyo kumbwira ngo wenda ngo intumwa ngo z'u Rwanda ngo ni za Congo ngo bemeranijwe ngo ikindi gihe ngo yuko ngo ibiganiro ngo bizongera kuba mu kwezi gutaha, ibyo se bizamara iki? Nta kintu na kimwe niteze. Sinteze kubona amahoro agaruka mu burasirazuba bwa Congo bitagizwe mu uhare n'abakongomani. Mu gihe ubutegetsi bwa Tshisekedi butaricara ngo bwumve impamvu M23 barimo kurwana, ni ukuri kw'Imana biragoye ko amahoro n'umutekano bizaboneka mu burasirazuba bwa Congo. Ibyo by'abantu babyibagirwe. Nabikomojeho Jenoside mu Rwanda yahagaze bigizwemo uruhare n'abana b'abanyarwanda. Abakongomani ni bo bantu bo kwikemurira ibibazo byabo. Nta wundi muntu uzaza ngo afate abakongomani abakemurira ibibazo ababwiye ngo mukwiye kubana gutya. Ntabwo bishoboka. Anastase, urihangana gato tugaruka inyuma ku byo twagaragarijwe ko abahagarariye leta ya Kinshasa n'abahagarariye leta ya Kigali mu biganiro byarimo bibera i Rwanda mu gihugu cya Angola. Izo ntumwa zafashe umwanzuro wo kongera guhurira kandi muri iki gihugu mu kwezi gutaha. Ndibuka ko byari byavuzwe ko bizatangira ku itariki, niba nibuka neza, ku itariki ya 20 bikarangira ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 8. Ibiganiro bikaba byarayobowe n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu uko ari bitatu, u Rwanda, RDC ndetse na Angola. Byari bishaka kwimbika ku kintu kimwe. Ahanini iby'ingenzi byari ibihuje izi ntumwa ni ugushakira akarere k'ibiyaga bigari umutekano, cyane cyane uburasirazuba bwa RDC bumaze imyaka myinshi cyane buhungabanywa n'imitwe y'iterabwoba. Nta n'igihe butazakomeza guhungabanywa n'imitwe y'iterabwoba. Ariko uyu munsi kubera icyo havuga umutwe wa M23 gusa, habarirwa imitwe ikabakaba 290 ku butaka bwa Congo. Kuki havugwa M23? Ko tutumva Kodeko yavuzwe, ko tutumva Maima yavuzwe, ko tutumva Rahira Mutombo yavuzwe, ko tutumva imitwe myinshi igitandukanye n'igi yitirirwa n'abantu yewe? Za nyatura zose zirahari aho ngaho. Hari nyatura Kavumbi, hari nyatura Bizagwira, hari nyatura Gatuza, yose ni imitwe ihari hariya mu burasirazuba bwa Congo, ku butaka bwa Congo. Kuki umunsi bakize umutwa M23 gusa? Cyo ni kibazo twakibaza twese. None urambwira ngo ba ministri ubanye n'amahanga ngo bibihugu byombi, kumbwira ngo kongohereje Christophe Ritundura ntacyo bimaze? Ritundura nyine n'ubundi ntabwo azavuga ibitandukanye n'ibyo yatumwe, ni ntumwa ya leta. Nose Ritundura utekereza ko arwaza akavuga ngo turemeye dukize intwaro hasi rwose M23 idukubita cyangwa se twemere habeho barikanizasiyo? Are gutese barwanira mu gice cy'amabuye y'agaciro? Ntabwo leta Kinshasa yakwemera kugitakaza. Kandi nuvuga ngo ibigano ngo intumwa ngo za leta ya Kigali, leta ya Kigali nta nubwo ibaho, ibaho se iyo leta ari yuzi? Habaho leta y'u Rwanda, ntabwo leta ya Kigali ibaho. Ireberera se ubwo iyihemiki cyangwa irebera izihe ntara? Uvuga ngo n'uwandika inkuru nawe ashobora kwandika inkuru, cyangwa se umuntu ashobora gufata inkuru akayishyira kuri webu kubera impamvu runaka cyangwa se inyungu ze bwite. Uyu munsi intambara za Congo, wemera yuko hari abategetsi zakijije?
ndagorugera i Burundi habere edition ebyiri ziga ku bibazo by'umutekano muri Congo iheruka nitabira na ministri w'intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente yarababwiye ngo ariko kubera iki mudatumira M23 kandi ariyo mufitanye ibibazo kuki nyine batayitumira ariyo leta ya Congo ifitanye nayo ibibazo President Ndayishimiye umunsi yohereza ingabo z'u Burundi ingabo y'u Burundi mu musirikare umwe w'u Burundi yabaga agomba kuba yandikiye $5,000 by'idolari bya buri kwezi ariko uyu munsi ahabwa amadolari 200 andajya he 400 andajya kandi Ndayishimiye hawa amafaranga atari make cyane kavagari na leta ya Kinshasa hari igihe kigeze kugera hakana yuko nta ngabo z'u Burundi ziri muri Congo uribuka ubwo M23 yagwaga mu gico batayo yose y'ingabo z'u Burundi abasirikare 472 nta n'umwe warokotse bose baguye mu gico uribuka ingabo za Congo zoherezwa indege z'intambara zitangira kwitoreza rwose Kinshasa yewe barahamiriza baza kuri wa musozi witwa Mabere y'inkumi rero bageze ku musozi witwa Mabere y'inkumi basanga M23 yari iteguye abahungu bacukuye imyobo n'imiringoti biryamiramo rwose hanyuma rero hari ukuntu buriya hajya bahe ibitendo bya gisirikare ntabwo nabaye umusirikare ariko hari inyengana n'abasirikare bagira ibitendo buriya n'amahiri menshi cyane y'urugamba bajijisha ingabo za leta ya ndege nono irazi cucuma ingabo za leta koko bivuga imyato bikomanga ngo tuzafate M23 twayirangije kandi nibazi ko bamaze gucucuma bene wabo ndege yahindukiye gato kidogo M23 itisandaza hanyuma ingabo za Congo zije kureba ngo uko M23 yapfuye zisanga n'abasirikare bazo benshi bacucumwe na ya ndege ikibazo cy'imikoreshereze y'indege ikibazo cyo kutamenya aho urasa n'uburasa cyabaye ntibakira indege z'intambara ejo bundi zindi zasohoye zizakora iki M23 ubundi gisirikare kibamwe ibice hari kitwa infantry rero igisirikare cyo ku butaka buriya rero kiba kibi cyane kurusha icyo mu kirere kuko mu kirere byakugora kubona aho wishe uri mu ndege ariko umuntu uri ku butaka byamworohera kubona aho yihisha agahita yohereza igisasu ya ndege gashwanyagurika sinzi niba ubyumva indege irarasa pe zino ndege zasuko zirarasa rwose kandi aho zirashaye agahinduka umuyonga ariko si ingabo za Congo zifite ubwo bushobozi ubwo ndacyagera kuri cya kindi cy'amasezerano naye amitwe inyeshyamba aho zirimo gukomozaho amasezerano rero ntabwo ari ubwa mbere habi ibiganiro bya Rwanda niba wibuka speech umukuru w'igihugu yavuze arimo arahira manda y'imyaka 5 nshya ayobora u Rwanda n'abanyarwanda yaravuze ngo ntabwo ushobora kubyuka ngo utekereze guhita waka umuntu uburenganzira bw'ubwenegihugu ngo bigukundire ibyo rero nibyo bizatuma bene kurwanwa cyangwa se bene kwa kubyo ngibyo bahaguruka bakarwanira ibyo barimo barako nibyo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavuze yongeye kubikomozaho ubwo yarimo yakira indahiro ya ministri w'intebe Dr. Edouard Ngirente nabwo bigarukaho mu kiganiro kitari gitoya cyane nusekeze ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda iyo yica akavuga ngo abanyarwanda nibo babaye imbarutso yo kugira ngo bikemurire ibibazo nta muntu n'umwe uzaza kumisha umuriro u Rwanda ahubwo u Rwanda ruza usanga aho uri kuko u Rwanda n'agahugu gatoya katagira ubwa rw'intambara ahubwo ruzajya kurwanira izo ntambara aho ngaho bafite ikibuga kigari cy'intambara nuko batazi icyo avuga u Rwanda rwarababaye rwarapfuye rurazuka ntabwo rwakongera gufa ni inshuro nyinshi Congo yarasiye ibishasu mu Rwanda urabyibuka muri Bugagari muri 2012 bigahitana abantu benshi ni inshuro nyinshi FDLR yinjira mu Rwanda ikagira ibyangiza igahitana n'abantu ariko nagira nkubwiza ukuri ko mu gihe leta ya Congo itaremera guca bugufi yemere yuko izasenya burundu umutwe wa FDLR ntabwo M23 izarekera ku Rwanda ariko waba ari ubizi ko mu gihe cya Cogam u Rwanda rwakira inama ya Cogam M23 yaburijemo igitero cy'ingabo za leta ya Congo na FDLR ku Rwanda
abantu bashobora kuba batabizi, ariko cyari igitero simusiga kinakomeye cyagombaga kuba rwose mu gihe cya Cogama, ariko M23 kiburijemo. Uvuga ngo M23 twebwe turarwana uburenganzira bwacu, none abantu twumvise ko bagiye gutera u Rwanda tubareke batera u Rwanda koko? Ese twebwe ibyo turwanira hano byaba ari ukuri koko tubaretse bakajya gutera u Rwanda? Icyo gitero bakiburijemo, ahubwo nta ho gushimirwa. Ariko uyu munsi wa none bakeneye uburenganzira bwabo. Libertinage yabo ni iyihe? Iri hehe mu gihe ubutegetsi butemera kuyibaha? Niba ntayiboneka rero bararwana kugira ngo uzaboneke. Hacyo mbona rero mu biganiro bya Rwanda byabaye inshuro nyinshi, ibiganiro bya Nairobi byarabaye bivaho. Joe Lorenzo aje ari umuhuza wa kangahe muri ibi biganiro? William Ruto yarabaye, wahoze ari perezida w'igihugu cya Kenya, niba ari Kenya niba nibuka neza, sindibo nibuka neza, nawe yabayeho umuhuza muri ibyo biganiro. Ariko uyu munsi biri hehe? None se u Rwanda rujya mu biganiro na Congo? Joao Lourenço nka perezida wa Angola akirengagiza ko ari muri SADC, kuki ataganira n'ibihugu binyamuryango bigize SADC ngo bikure ingabo ku butaka bwa Congo kugira ngo amahoro aboneke? Ese umunyatanzania uri ku Rwanda hari muri Congo ari ku Rwanda batanzania? Ese umunyamara uruhare ku Rwanda abanyamarawi? Uyu munsi wicaye ukabibaza perezida Lazarus Chakwera wa Marawi yakubwira ngo abasirikare n'uwo hereje bari kurwanira abanyamarawi? Uyu munsi wicaye ukabaza Ramaphosa ukamubaza uti SANDF nk'igisirikare cya Afurika y'Epfo kiri kurwanira abanyafurika y'Epfo? Amaze gupfa abanyafurika y'Epfo bakaba batandatu muri iyi ntambara. Abaturage bararize baraboroga bata abasirikare bacu mwohereje hariya ntabwo bamenyera iby'intambara, ni mu bakureyo. Biratanga iki? Baravomera mu gitete. Iyi ntambara ya Congo hari abakuru benshi baza guverinoma bamaze kuyikiriramo, kandi mu gihe Congo ikiyobowe na Tshisekedi ufite ba pare bari muri White House, abandi bari Buruseli mu Bubiligi, abandi bari Paris mu Bufaransa, oya bizagorana. Congo ni igihugu gikize mu nsharami, ni igihugu gikize. Buriya ubutare bwakoze ibisasu kirimbuzi mu ntambara kabiri y'isi byose bwakuwe muri Congo. Congo ifite iraniye umunyishi ibihugu by'amahanga bikeneye, kandi bazayitwara bati intambara zidahari. Ntibizakunda Lumumba yazizikize? Kuharanira ko ubutunzi bw'abakongomani nta muntu ugomba kubutwara, ariko baraza bakabutwara. Tshisekedi yaje ari umuntu wa from nowhere, nuko nyine yakuza asanga se ari umunyapolitike SNC Tshisekedi. Manda ya kabiri ariko nabwo urabyuka baravuze ngo yayibye amajwi. Ibyo byose rero ubifashe ukabishyira ku munzani wahita uturika. Ni abanyekongo bagomba kwikemura ibibazo, nicyo kintu navuga. Nta wundi muntu ushobora kuza ngo akemure ibibazo by'abakongomani utari umukongomani, nk'uko ibintu bimeze. Arasaba tugarutse inyuma gato, hari ikintu akomeje ubaza uburyo umutwe wa M23 ari wo ukundwa kugarukaho. Turabona hari za wazarendo, hari imitwe isanga amagana n'amagana. Icyo kibazo nanjye nakibazagaho ukuntu wazarendo iranyigiranya nk'interahamwe zo mu Rwanda. Kubera ko ni umutwe wakozwe na leta, n'izi interahamwe zavuye zakozwe na leta, itangira kuzima imihoro n'ibiki byose baranabatoza. Ndesemaze wazarendo rero na Red Tabara y'Burundi burambafata kimwe ngewe. Oya nako na not Red Tabara imbonera kuri. Kuko na numutwe w'ishyaka ari ku butegetsi mu Burundi Centre Defudede. Wari ugikomeza. Arasaza naguce mu ijambo. Bigaragara ko M23 numutwe ukomeye pe. Uriya mutwe wa M23 bigaragara ko ushyizemo imbaraga ziri hejuru cyane. Ntabwo byawutwara igihe kirenze icyumweru kimwe kubafasha umujyi wa Goma. Buriya bagenda gakeya cyane, babishatse na Goma kuyifata ntabwo byabananira. Erega uyu munsi Goma wibuke ko irinzwe na M23 n'igisirikare cya leta na SADC.
rimwe rimwe tujya tubona imyigaragambyo abaturage ba Goma barimo baragaragaza ko M23 itari hafi, leta yabo ariyo yabikoreramo akazi. Ariko nanone ikindi kigaragara ni uko hatabaye uburyo bw'ibiganiro, ntago intambara hagati y'igisirikare cya leta ya Congo n'umutwe wa M23 ntago warangira hatabayeho ibiganiro. Kandi ibyo biganiro ahubwo na leta ibitabishaka yabyanze inshuro nyinshi. Bigaragara ko leta nayo itaramenya icyo ishaka, ivuga ko itaganira n'abanyarwanda. Eragabuka ko n'ibiganiro biheruka noti ibingi birangiye, Tshisekedi yigeze kuvuga yuko ngo atari Congo yabisabye, ari u Rwanda rwabisabye. U Rwanda ngo nirwo rwasabye ibiganiro. Ese u Rwanda ruzaba ibiganiro n'abanyarwanda bari guhinjirwa hariya? Leta ya Congo nayo nagiramenya icyo ishaka, nagiramenya icyo iri kurwana nacyo. Uyu munsi irashyiraho ibiganiro, ejo ikaba yabisubitse, igashyiraho ibiganiro, ejo nibyira icyo bitanga. Ariko ikitugaragara twese hamwe muri Afurika muri rusange ku isi hose, hatabayeho gukemuka kw'ibiganiro hagati ya ziriya ntambara, nta kintu kizigera gihagarika ziriya ntambara na gato. Kuko leta ya Congo ejo ujya kubona ikabona iyi ntambara yayigetse ngo kuri leta ya Uganda ngo niyo irimo irasapotinga izi ntambara, ejo ikaba yabishyize kuri iki gihugu, ejo aha nabo basa nkaho barimo barikina, bari kwikinana. Hatabayeho ibiganiro hagati ya M23 na leta ya Congo, nta kindi gisubizo na kimwe kizigera gihagarika ziriya ntambara. Biragoye nyine n'ubundi, birasaba ko leta ya Congo yicara ikagana na M23. Sino bitabaye ibyo kumbwira ngo u Rwanda ngo rwajemo, ibyo kumbwira ngo Angola yajemo, ngo Nairobi yajemo, ngo Bujumbura yajemo. Burareka nkwereke, abavandimwe iyo barwana, iyo usanze abavandimwe babiri barwana uvumbika kawe karenge ukirukanka ukigendera. Umunsi usanze umugore n'umugabo bari kurwana ngo ugiye kubakiza, bigenda bite badukirande? Si wowe bakubitaho uje kubakiza, siko bigenda? Yego ntiwabarebera barwana ngo bicane ubihorere, ariko bigenda bite? Wabari uzi ko hari agace ugeramo wavuze induru, naho nakurana akazi wagiramo wavuze induru batereze kutavuga ngaha turagutabara, bakakwihorera pe, bakaba kunogonora kukibiba. Ariko u Rwanda uyu munsi Perezida Kagame yigeze kugana n'abanyamakuru avuga ngo umunyamakuru aramubajije ikibazo batari kunyakubaha ko babwiye ko ngo mufashe ayo 23, wamusubiza ati ahubwo wowe kuki utayifasha, kuki utayifasha, kuki mutumva impamvu M23 irimo irwana abantu barwana uburenganzira n'ubusugire bwabo? Ese koko ibihugu nkangura byumva impamvu M23 irwana? Kenya yumva impamvu M23 irwana? Afurika y'Epfo bazi impamvu M23 irwana? Kuki nk'u Rwanda ritwe twamenya impamvu M23 irwana? Nuko tuzi ko ikitwa intambara, ikitwa kumena amaraso cyangwa se kumeneka kw'amaraso, abanyarwanda barabizi, ntibifuza yuko hari igihugu kimeneka mw'amaraso. Bina nose u Rwanda ntirujya muri Cabo Delgado amahoro nahari, ntirwagiye Central Africa amahoro nahari, ntirwagiye Darfur muri Sudani, ejo bundi ntihagize izindi ngabo na polisi, polisi y'u Rwanda ntiyagiye no muri Haiti bakagaruka, aho hose ntihari amahoro? Ako wibaza impamvu nyine Tshisekedi yanze yuko ingabo z'u Rwanda zigenda mu za aircraft, ntiyari kubyemera ko n'ubundi baravuga ngo u Rwanda niwe mwanzi. Eko sanasta buriya nanone njye nicira ngatekereza kuri biriya bihugu bihamagaza iyo mishyikirano bigashaka ko haba imishyikirano hagati y'ibyo bihugu, batazi imva n'imvano y'izo ntambara, batazi imva n'imvano y'ibyo iyo mitwe irimo irarwana ishaka. Buriya ubona nk'igihugu runaka gufata kigashaka kubunga kitazi imva n'imvano yabyo, buriya ubona bikomoka yabiterwa n'iki? Ntabwo ngewe ndibuze kuza kubona icyo gihugu nk'ikibazo, none se kuki banyiri ibibazo baba bagihisemo? Ahanini aza burutekereza ariko njye nawe twashwanye tukajya kureba umuyobozi ngo atwunge, nuko njye nawe tunaniwe kwiyunga. Buriya ahanini babigoranye tujye kureba umuyobozi Anastase, ahanini babigoranye kubona ko igihugu umuyobozi w'igihugu runaka yajya gukorera ibiganiro mu kiri icyo gihugu barimo barahangana. Wigeze wumva inkuru y'impyisi n'intare n'intama? Izo nkuru twazumvaga kera niba nibuka neza.
Ntabwo naba mbyibuka neza ariko byari ibya kera. Intare yagombaga gufungura saa sita. Haburaga iminota mike ngo ifungure kandi ari kumwe n'impyisa. Ebwe iti ndakurya pe. Kuko nta nkeneye gufungura. Impyisa iti mwami buretse. Reka nzijye gushaka indi nyamaswa. Impyisa iragenda mu nzira ihura n'intama. Tewaga ntama we ntama inama y'ubukuru yateranye yemeza yuko ari ugomba gusimbura umwami arananiwe. Ukayobora izindi nyamaswa. Rutama ruta ubwenge. Ruti nibishoboka bishoboka gutati. Njyewe bantekereje. Impyisa iti niko bimeze. Urutama rwataye ubwenge ruragenda rujya kureba intare. Ruhageze rusanga n'ubundi amaze ari gufungura ku intare arageze. Intare biruriye ugutwi kwa mbere. Intare rurya ugutwi kwa kabiri. Rugize ngo ruriruka iki gisembe. Urimo kumva? Ndakumva cyane. Iki gisembe. Ubwo intama iriruka iravuga ngo irahunze. Igeze mu nzira ikubitana na ya mpyisi. Tebaga mpyisi we ibintu bibaye none n'akamara amazi ati reka reka reka. Ati ibintu si ibyo kwicara ku ntebe y'ibwami ati ahubwo byakomeye. Mpyisi ati reka da. Ati nta gikuba cyacitse. Ati nawe urambwira ngo nta gikuba cyacitse turabona amatwi nyafite. Urabona n'igisembe kitavuyeho. Mpyisi ibwira intama iti reka da. Iti impamvu rero yakuriye igisembe yageraga ngo ikuringanize neza ujye ubasha kwicara ku ntebe neza. Ati impamvu yakuriye ugutwi kumwe ikakurya ukundi gutwi yageraga ngo ijye wumva neza ibibazo by'inyamaswa ngenzi zawe. Ati subirayo nta kibazo. Intama kwa guta ubwenge yasubiye noneho intare yirya yose. Ibyo bita kumira bunguri. Iyiriye yose impyisi birahageze intare ibwira impyisi tere wa mpyisi we nariye intama ariko hari utunyangingo ntabonye. Impyisi tutuhe. Intare yabwiye iti nta bwonko bw'intama nabonye. Kandi ndabushaka ngo mburye. Mpyisi yabwiye ariko mwami rwose nagorwa nagorwa. Ati burya ati. Ati intama nta bwonko igira. Ntare iti gute. Ati se nawe yabigira ubwonko. Nakayishutse ngurananiwe urashaka kugusubirira. Ikaza ukayirya amatwi abiri. Ukayirya n'igisembe ikongera ikiruka. Nawe urano nkayishuka ngo nyamuneka byagenze guri. Ikagaruka ukongera ukayirya. Ati intama nta bwonko igira. Singuko intama yabaye urucucu ikarindishira. Ibi rero ibi biganiro rero nabyo byose biri kubera hariya nabigereranya n'iyo nkuru yabayeho. Niba yarabakwiye niwe ushobora kuba yarabaye igitekerezo. Kuko intama bayirya igisembe ntabwo nari mpari. Intama bayirya amatwi ntabwo nari mpari. Si byo ariko ibyo ni ibintu abantu twese twize tuzi koko iyo ntama iza kuba ifite ubwonko bwibutse ntabwo iba yaragiye. Hari ijambo ryiza na Napoleon Bonaparte yigeze kuvuga. Napoleon Bonaparte yaravuze ngo ubwonko butibuka uwabugiriye neza. Ubwonko butibuka uwabugiriye neza ni nk'umujyi utarinzwe neza. Iryo ni ijambo ryavuzwe na Napoleon Bonaparte. Uzi impamvu ndi kubivuga? Kongo yagiriwe neza n'abangabo imirwanya bubaka igihugu bagiraho bakigeza none irimo kubitura ko atari abakongomani kandi bamwe barahoze mu ngabo bamwe barahoze mu butegetsi bamwe barahoze mu bucuruzi abandi ari aborozi ibyo byose barabikoze uyu munsi kugera birimo no kuza kubanyaga amatungo yabo n'ibikorwa remezo byabo byose irimo kubitura rero rero ubwenge butibuka wabugiriye neza ni nk'umujyi utarinzwe neza kandi umujyi utarinzwe neza abanzi iyo bawinjiye barakwanjama bamera nk'intare yashonje ubundi intare zigenda mu mukumbi nuko ntari kwibuka uko bawita intare imbwa bigira umukumbi bigendamo sindi kwibuka kandi buri ntare yose igatorera mu matware yayo nuko ngo niba hari intare itorera mu matware ya Kayonza indi gatorera mu matware ya Nyagatare. Ni ukuvuga ngo yitura mu matwara ya Nyagatare n'ushobora kuza gutora mu matwara ya Kayonza bihita biyica nyine. Nitura mu matwara ya Kayonza n'ishobora kujya mu matwara ya hehe ya Nyagatare. Kubera icyo umunsi abakongomani abagize mu 23 na AFC bari kwamburwa amatwara yabo wari kumva uko biri bugende. Ubwo izi ntare yiciwe bamwe mu muryango wayo bigenda bite? Bigenda bityo. Wigeze ura filime yitwa Beast?
Ntabwo nigeze nkunda kureba uzayireba, uzamenya impamvu abahungu bita intare zisarambwe. Intare zisarambwe icyo ni ishyamba rikomeye cyane hariya muri Congo, ariko bazakomeza kurwana mpaka mu gihe leta ya Kinshasa itaremera kwicara hasi ngo bagirane ibiganiro, basasa inzobe bashyira akabuno hasi. N'ubundi Colonel Nanga aravuze ngo intumbero ni ukugera Kinshasa bagakuraho iki ubutegetsi bo bita bubi bagashyiraho ubutegetsi bwiza. Laurent Désiré Kabila agiye ku Joseph Kabila agiye ku butegetsi ashyizweho n'abanyarwanda, ashyizweho n'abanyarwanda nyuma y'akimara kujya ku butegetsi yafashe General James Kabarebe wari general wari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda n'iza Congo icyarimwe, niwe muntu wabikoze mu mateka y'isi, aba umugaba mukuru w'ingabo z'ibihugu byombi bibiri icyarimwe, amusimbuza uwitwa General Kifwa. Ubu General Kifwa nawe ari gusabirwa ngo agezwe imbere y'ubutabera uyu munsi, ahita atanga amasaha 24 ku ngabo z'u Rwanda n'iza Uganda. Uko byagenze, yashatse kubategera ngo mu ndege, kubaha indege ngo ibajyane hanyuma indege basenuri. Kabare baba yabimenye tabuga toke katumutekenike nawe ashyiremo umuhungu we dupfire rimwe yihekure abimenye arabireka. Rukumva uko byagenze, utegura ibitendo byawe n'abandi bategura ibitendo byabo, niko bigenda mu gisirikare. Narazisarambwira ziti nimbaze duhamirize, dufatanye guhamiriza. Niba bataza ngo dufatanye guhamiriza ntabwo bizavamo rwose. Njye ngiki kintu naba mvuze kuri ibyo byose bya Congo na M23 bitazapfa no kuba binarangiye mu gihe ibyo biganiro by'amahoro bitarakemuka ku mpande zombi. Ntacyo mbona Rwanda yakoze, ntacyo mbona Nairobi yakoze, ntacyo mbona u Rwanda rwakoze kumbwa ngo wereje ngo mazadere ndugire ndungire se ndungire iby'urugamba arabizi arwana intambara muri Congo, azagenda yigire mezi yahagarare mu kirere amere nka cya gisambo cyatunguye abantu barimo bararya muri salo kikabatungura, ubwo ngubwo cyuririye ku rwego kiyambitse ibikanzu by'umweru kizi neza ahantu ameza ateretse n'ibiki byose, kigasimbuka kikaroboka kikagwa muri salo abaryaga bagahungabana kiti nenera ababwiye yuko nzagaruka kandi nzagaruka nk'igisambo, bakaba bakwiriye imishwaro ikiba kikiri ibyo kijyana abandi bagaruka bagasanga inzirera ngo mwami yaze mwami yaze mwami mwami araza kiva amatora nibibaho ngo mwumirize mbaho umugisha. Ibyo rero ntabwo bizashoboka, ntabwo mbona Rwanda ivuga ngo ngwiragarura amahoro, ni ukuri kw'Imana ntabwo bishoboka pe. None se niba Rwanda ibikora kuki M23 yongeye kuri imirwano 2021 nyuma y'imyaka 12 yarahagaritse imirwano, utekereza yuko abagize M23 ari ibicucu? Utekereza yuko ari ibigoryi batazi impamvu barimo barwana? Muname Makenga yemeye guta umugore n'abana, Makenga yemeye guta imodoka ye yarahawe n'igihugu, yemeye guta umushahara ukomeye uhabwa abajenerali arawuta ajya mu ishyamba ninjiji. Colonel Nanga yari muri Seni mu kanama gashinzwe amatora muri Congo, muri Seni aza amabanga yose y'uburyo Tshisekedi yatsinze manda ya mbere y'amatora, ninjije kuba ari muri AFC yaratandukanye nabo. Ariko kuki umunsi leta ya Congo ishobora gufata abo bantu ikabita ibicucu? Anastase, dukomoreje kuri ubwo bukaka tukabifatanya n'ibi bihugu bijyana byohereza ingabo, biragoye ko wakohereza ingabo zije mu gihugu bwa mbere zikaza kurwana n'abana bamaze imyaka mu mwishyamba bazi biteguye kurwana n'abantu bazi wabo. Buriya rero nta muntu utinya intare, ahubwo atinya mwinjiranye kandi bakagundagura. Buri intare yakwinjiranye iki cyumba twicayemo urakizi neza kurusha uwo ntare. Ushobora kwikinga inyuma y'urugi haraza ugahita uyikubita ifuni mu mutwe igahita ipfa kuko hinjira uyireba. None rukohereza ingabo ngo zizirwanye mu Ventura, my friend, nabona bari kurwana mu butaka bwabo bazi bavukiyemo, mu mashyamba bazi biteguriye, uri kumva? Abo bantu wabatsinda ute? Urugamba rurategurwa kandi mu Ventura n'igisirikare kiza ku kigo. Hari umwe mu bajenerali bakomeye Afurika y'Epfo avuze ngo uyu mutwe ubishaka kuba warafashe umujyi wa Goma pe, ngo ni umutwe ukomeye ati natwe twaratinya Afurika y'Epfo.
uri kumva kandi kuko no mutwe igize nako icyahungiye muri Uganda cyangwa Ventru cyasubiye icyari mu Rwanda kirihe hajye kufasha bene wabo kurwana nyine kuko hano bari mu Rwanda bari munzi ntabwo bari mu gihugu cyabo bagomba gusubira mu gihugu cyabo kugira ngo bajye kureba uko ayo mahoro umutekano bigaruka ngiki cyabajyanye rero Anastase rigura niyo winjiye mu nzu yawe amatarataka ushobora kugenda ukagera iyo ugiye nta kintu gonze tuzi ibihugu byinshi byohereje imisada umutima tuzi ibihugu byinshi byohereje imisada yo kuza gusupportinga izi ngabo za FRDC ariko abenshi basubiyeyo bagenzi babo basize ubuzima biragoye kuza gusanganira umuntu kaza kumurwanya ahana amaze imyaka inkoki wabishonda umukara nibyo nari nakomeje ukare nkubwira ko M23 yabishatse kushake bwa icyumweru kitarenze kimwe umujyi waguma wari mu biganza bya M23 icyumweru kimwe se nacyo ni kiri ako kimwe ni cyinshi icyumweru kimwe ni cyinshi gomba bano bagabo bafite ibifaru byinshi bikomeye basingabo za leta bafite imashini imodoka zivuduka cyane z'intambara ako mutwe w'inyeshyamba wizizwa n'abaturage nk'uko nguko bakawubona bagaserebura bakishima urubuka indirimbo yigeze kuririmbira General Makenga ngo General Makenga akora kuri mboneza ibintu nk'ibyo ngibyo iyo ndirimbo irahari kuri YouTube abantu bazasubira Voice of Kivu iyo ndirimbo irahari intare zisarambwe none se abo bantu wabanganye iki abaturage bakunda M23 kuruta uko bakunda igisirikare cya leta babanagaragaza ko M23 ari umucunguzi wabo bose bakongomani nimundakarire ngi ibintu nabivuze ntabwo njya muri Congo ariko wenda nshobora kuzaharya anytime birashoboka cyangwa se nshobora no kuzahagenda nshobora no kuzaza wenda ndi mu kazi birashoboka ariko abakongomani nibo bo kwicara bagakemura ibibazo byabo bikwa ko iz'u Rwanda ngo ndwo ruteze umutekano muke hariya icyo cyo rwose ntabwo mbona ko ari cyo gisubizo igisubizo cyanjye nuko bo ubwabo bicara bagasoza ibibazo byabo bakavuga ati reka tumese kamwe nubundi iyi si turimo tuzayisiga erega ngo ubandi si ntakura ni ku munyarwanda yavuze bajya bacumuga mu kinyarwanda ngo icoco nico ubwo nibyo twongeye kubashimira mwese mwari muteze amatwi munakurikiranye ikiganiro kuri Muda Harris TV turabashimiye mwese nandi kumwe na Anastase ari we wari umaze iminsi akora ubucukumbuzi bwimbitse hagati y'izi ntambara n'iyi nama yari yarateguriwe kubera muri Angola aho bita Rwanda Anastase ndakeka ko mwese yabagejejeho ibyakuye mu bucukumbuzi kandi namwe murabibona ko ari ukuri biragaragara ibyo tubagaragarije birahagije Anastase ndakeka ko wasezera bari badukurikiye kuri Muda Harris nta kibazo ngewe nasezera wende byinshi byo kuvuga byo umuntu abakibifite kubera ko dutunzwe n'umunwa niko bajya babivuga buriya ngewe njya ngira ikibazo wenda nko nagira ikibazo nk'umuntu wanjye ugize ikibazo buriya nacika kaguru ariko nkavuga ariko ururimi rwanjye rwagobwe Imana bimpemukiye akusibye ko ntivuza n'ibyagwa ariko ntacyo abadukurikiye bose ngenda bifuriza impagarike n'ubugingo rurema komeza batize amagara kubera ko ari we rugena byose twe turi abana uyu munsi ni cyangwa iki kiganiro ariko shobora kugikira ndukwa ngo ndapfuye kubera ko nta wuzi umunsi niza ariko nta masezerano mfitanye n'urupfu rwose ntakanabeho nubwo ashobora kuzabaho ariko ntabigizemo uruhare yego udukurikiye wese ari mu mpande zitandukanye z'igihugu mu by'ukuri abantu hafi 33 bishyira 34 ntabwo ari bakeya ni umuryango mugari ariko twifuza yuko ukomeza kwaguka ukava ku rwego rumwe ukagera ku rundi rwego duhari rero kubera ko abadukurikira bahari namwe mudukurikira muhari kubera ko duhari ni ugufashanya nta muntu wigira wakwigira muri kimwe ariko ntiwigira muri byose urabyemera aho ndikora nturebye ngofero wambaye ntiwayiguriye se cyane warayiguriye ku mafaranga yawe yanjye mu by'ukuri warigize kuba warayiguze eh ariko se koko ni wowe wayikoze no
ntabwo ari we wayikoze. Naraguze. Okay. Naguze nabayikoze. Waguze ibikoze. Rero nta muntu wigira. Nta muntu wigira. Ye nta muntu wigira. Yego. Nicyo nasoza mvuga kuko bintu byo bari byinshi cyane. Ari byinshi cyane ariko ibiganiro byo abakunzi bacu ko nanabibonye twa twakoze post abantu tubabwiye se twabageze ibiganiro bya Iran na Israel twabageza ibiganiro bya M23 FARD na Congo ibiganiro byo mu Rwanda abantu bakunze cyane ibiganiro bya M23 na Congo bajya bavuga ngo ujye gukora amasukera munsi y'urugo bajya bavuga ngo ujye gukora amasukera munsi y'urugo na kuntu twari kujya guhera muri za Iran za ibihugu bya kure tutabanje kureba ibyanyu bazi neza yego bikode kanzoreza nganye Anastase urakoze cyane tunashimira abadukurikiye kuri Muda Harris Imana ikomeze kubatiza ubugingo no kurama. Ya, murakoze cyane.